Wakoze kongera gukurikirana ibiganiro byacu. Uko mpora mbigushishikariza kandi nkahora nkwibutsa ko ugiye kwiga ukamenya ibintu byinshi, wakora subscribe kuri Teka Father du Jour, na ndetse wabikunda ukantera inkunga ugakora share ku yandi magurupe nabo bakagira ubu bumenyi. Rero numara gukora subscribe, ndakwibutsa yuko uyu ari umunsi wa kabiri. Ku minsi itanu twiyemeje yo gukora regime kugira ngo tubashe kugabanya ibinure byacu. Uyu munsi rero wa kabiri naguteguriye ikinyobwa cyiza cyane, ikinyobwa uzakora kikakongerera amaraso, ikinyobwa uzakora kikayungurura amaraso, ikinyobwa uzanywa kikabasha nanone kugenda kigabanya ibinure bikuri birimo birakuzaho. Rero muri ibyo ngibyo tugiye gukora kuri uyu munsi wa kabiri, tugiye gukoresha cyane betrave, turaza gukoresha cyane pomme, turaza gukoresha orange, turaza gukoresha radi, turaza gukoresha n'indimu nk'uko bisanzwe itazagibura, none tunakoreshe na karoti. Rero nkikwibutsa nk'uko twagiye tuganira, banza umenye body mass index yawe. Fata ibiro byawe, ufate n'uburebure bwawe, fata ibiro byawe ugabanye uburebure bwawe, ukubye kabiri nurangiza urebe body mass index ufite. Nusanga body mass index yawe iri kuri 18, hejuru ya 18 kugeza kuri 24 n'ibice 9 uramenya yuko uri umuntu muzima. Nusanga body mass index yawe iri munsi ya 18 kugeza munsi ya 16 uramenya yuko ufite imirire mibi ukeneye kuyongera. Kandi nusanga body mass index yawe iri hejuru ya 25 kugeza kuri 30 umenye ko ufite overweight cyangwa ibiro byawe ari byinshi umaze kugira umubyibuho mwinshi. Nuramuka umaze gupima ukabona body mass index yawe ukabona iri hejuru ya 30 kugeza kuri 40 umenye yuko wageze kuri obezi ya kabiri. Noneho numara gupima nanone body mass index yawe ukabona yageze kuri yavuye kuri 40 kuzamura, yageze kuri 40 kuzamura, umenye ko obezi yawe yageze hejuru kuri 3. Rero menye ukuntu ugomba kwita ku mubiri wawe, menye ifunguro ugomba gufata saa sita, nkwibutsa yuko saa sita nujya gufata ifunguro ufate salade yawe cyangwa ufate isupu, nujya kurya main course urye imboga nyinshi. Urya imboga nyinshi ziruta umuceri, ziruta inyama, ndetse ziruta ibirayi cyangwa zikaruta n'ibijumba uri buze gufata kuza kurya cyangwa igitoki. Noneho unamenye yuko ugomba nibura kurya imbuto kenshi kugira ngo bibashe kugufasha. Menya yuko nimugoroba atari byiza kurarana ibiryo mu nda. Urya ibiryo bikeya, ibiryo bidafite amavuta, ibiryo bitari burushe igifu cyawe gukora kugira ngo bitume bigabanya mu nda yawe, mu nda yawe habe hatoya. Ahangaha rero tuzi kuza gukenera gukoresha indimu. Nkuko naze mbigusobanurira, indimu ikungahaye kuri vitamine C, ndetse indimu yoza amaraso, ndetse ndongera kukwibutsa yuko pomme idufasha mu gihe twagize constipation, idukiza constipation, n'igihe twagize ikibazo cya diare idufasha kugira ngo diare iza kugabanuka. Ndakwibutsa yuko orange idufasha mu gukiza ama infection, ndakwibutsa ko kandi na orange ifite vitamine C, ifite vitamine C mu gihe igufasha umubiri, ifasha umubiri wawe mu gukira mu gihe wahuye n'ikibazo runaka mu mubiri wawe, mu kudahangayika, tuvuge cya gihe wacitse igisebe. Niba ucitse igisebe, iyi orange cyangwa indimu cyangwa ikindi kintu gifite vitamine C igufasha kugira ngo ubashe gukira vuba mu buryo bwihuse. Ndakwibutsa yuko iyi ngiyi itwongerera amaraso mu mubiri ku bantu bafite ikibazo cya anemia. Ndakwibutsa ko iyi betrave izadufasha. Nanone ndakwibutsa yuko iyi ngiyi ituma umubiri wacu ukora neza. Ifite vitamine C, ifite fibers, ifite magnesium, ifite potassium, ifite iron. Nanone muri yo ifite vitamine A, ifite vitamine E, ifite B6, ifite vitamine K. Urumva ko ikungahaye ku bintu byinshi. Rero ifunguro ry'uyu munsi ni atari. Sinababwira, iyi ji ni nziza cyane. Ndakwibutsa ko iyi karoti ikungahaye ku kintu bita vitamine A. Iyi vitamine A idufasha kugira ngo tubashe kureba neza mu mikorere y'ijisho. Niyo mpamvu bagukonsa cyangwa bakakubwira ngo umwana wawe umugaburire karoti, ndetse n'umuntu urimo urakura kuko akeneye kubaka ingingo z'amaso, ndetse nawe umuntu utangiye gutakaza za ngingo atakibona neza, muhate karoti, arye karoti nyinshi. Rero twagiye tujya kumanza, tubanze duhate iyi karoti yacu. Ubishatse ntiwayikora uyihase. Kubera ko ibishishwa n'ibibyendiga nta kibazo biri butware, ariko kuri njye ndifuza kubikora n'ibyatsi.
muri kubona rero ko ndimo ndatinda nuko akona kwisha cyacu mutitagenewe guhara ariko ninkoresha akakuma gatoya niba mubyibuka kuri video tubyiga muri Miza Class akakuma gato cyangwa muri video ya Miza Class akakuma gato akagufasha guhata vuba ntago tukata mu buryo budasanzwe turakatamo karoti mu buryo busanzwe tuzikatamo gato kugira ngo byorohere gukoresha imashini yacu irimo irasya turaza gukenera iyi red radish yacu icyatsi cyiza ariko kiranasharira ariko gusharira kubera akamaro kacyo ntacyo biba bivuze ndayikatamo uduce dutoya nayo ndakenera nanone pome murabizi nk'uko nagumye nyisobanura pome nayo ifite byinshi dufasha Nayo turakomeza tukatemo uduce dutoya kugira ngo tubashe kubona ukuntu tuza kuyisya turongeramo umutobe w'indimu turashyiramo orange nk'uko mbabwira orange nzayikoresha buri gihe kuko igabanya ama infection ahangaho murabona ko bisa nk'ibiryosheho gatoya ariko ntabwo ari byiza kurya ibiryoshye gusa hano ngiye kongeraho icyo twise betrave ariko iyi betrave ni nini ntabwo sinayikoresha ndayigabanya ndakoresha kimwe cya kane cyayo mu by'ukuri nakongera nkakwibutsa ibintu tugiye gukoresha kuri uyu munsi wacu wa kabiri twakoresheje karoti nini kandi ndetse ndende mu kuza gukora iyi ji yacu y'umunsi wacu wa kabiri dukoresha pome imwe y'icyatsi twakoresheje nanone betrave kimwe cya kane betrave nini atari betrave ntoya iri medium nanone twakoresheje umutobe w'indimu imwe tunakoresha igice cy'umutobe wa orange ndetse ndakubitsa yuko hano twakoresheje radi ntoya imwe tuza kuyikoresha muri uyu munsi wacu turaza gukenera n'amazi rero tugiye kuza kubibrendinga nizere ko utazibagirwa kantite nk'uko nayikubwiye uzakoresha bibaye byiza wakoresha icyo twita graso cyangwa barafu tugiye kuburendinga turabireka tubisye bise nk'ibigiye kunoga kandi tubiryana n'ibikatsi byayo umunsi wacu rero urabonetse ji yacu turayibonye nk'uko nagumye kubibabwira akenshi iyiteretse iratangira ikagira ikamanuka ikicayura ji yacu rero tumaze kuyibona ni iy'umunsi wa kabiri urabona ukuntu imeze uko biri ntago yo ifite bwa bukarihe nk'ubwa ntuza nk'ubwira ji ya mbere twakoze iyo isobara ijya kuryohamo gakeya ikagira n'akandi kantu kajya kurura kazamo kubera iyi betrave iba yagiyemo
ariko rero ntibyakubuza kuza kuyinywa. Ndakwibutsa yuko iyi ji turimo turakora ari umunsi wa kabiri, ari uburyo bwo kugabanya ibinure kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bufite ubuzima bumeze neza kandi ubuzima bwiza buzira umuze. Rero ndakwibutsa yuko niba umaze kunywa iyi ji iragukoropa mu nda, nimara kugukoropa mu nda uragira inzara. Numara kugira inzara ntabwo solution ari yo kugenda ngo ugiye kujya kugura irindazi cyangwa solution ari yo kugenda ngo ugiye kugura umugati. Hari igihe ushobora gutumizaho bakaguhereza shokora cyangwa bakaguhereza fromage ukarya muri ako kanya, icyo gihe umenye ko uri kwica regime yawe kandi uri kwica n'umuti wawe. Oya, ahubwo igihe urumva ufite inzara, igihe urumva yagukorofye mu nda nta kintu cyasigayemo, ndakwinginze koresha urubuto rwitwa umuneke. Umuneke urakugaruramo izo energie kandi urabasha gutuma ukomeza gukora akazi kawe neza. Ibuka yuko nujya kurya ku funguro ryawe uri buze saa sita, uri buze kwibanda cyane ukanashyiraho imboga nyinshi urimo uraza kurya. Nibura ugafata kimwe cya kane ukagihereza ibindi ahandi ugakoresha imboga. Tuvuge niba ugiye kurya umuceri, niba ugiye kurya ibirayi, cyangwa ukaba uri buze gukenera kurya ibijumba cyangwa igitoki, ni byiza kuri bushyiraho nibura igice cy'ikirushe cy'umuceri ugashyiraho igitoki kimwe, ugashyiraho ikijumba kimwe, cyangwa yenda ugashyiraho ikirayi kimwe, noneho ahasigaye ugashyiraho nk'ibirushe bine by'imboga. Ndakwibutsa ko ugomba kurya salade ukarya n'imboga mu buryo bukwiriye. Si wibagirwe kandi uhore wibuka neza yuko nijoro utagomba kurya ibiryo birusha igogora ryawe kugira ngo bitume mu nda yawe hataba hanini, bigufashe kugira ngo igifu cyawe uryame kitari gukora unatekereze neza. Rero ku ifunguro rya nimugoroba gabanya kandi wirinde guhuza gukoresha ibintu bifite amavuta cyane nimugoroba. Nimugoroba gerageza kurya ibintu bifite amavuta makeya kandi nabyo bifite intungamubiri. Komeza rero dukurikirane, niba wanyuzwe, niba wanabikunze, niba iki kiganiro cyagushimishije ukore subscribe ubisangize n'abandi kugira ngo untere inkunga yo kubasha kubakorera n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Iyi ji yawe rero nk'uko tubimenyereye ugomba kunywa ibirahure bibiri mu gitondo ugiye mu kazi. Mu gitondo cy'ibyuka ugomba kunywa amazi ashyushye, wamara kunywa amazi ashyushye ugakora siporo nkeya iringaniye ukaza gukurikizaho aya maji turimo turategura kuri uyu munsi. Rero wawe wa kabiri n'aya maji n'iyi ji wateganyirijwe kuza kunywa. Nakagaruka, mwakoze cyane. Ubuzima ntabwo ryohereye cyane, nta nubwo nashariye cyane ugerageje kuri iyi ngiyi y'icyatsi nishariye cyane, ariko iyi ngiyi ntabwo ishariye cyane bitewe n'uko nkunda kuzinywa cyangwa abakunda kuzikoresha. Akenshi uburemere bwo gusharira mba naramaze kubumenyera, mba numva naratangiye no kuyikunda, natangira kugenda nyimenyera. Niyo mpamvu rero ndi kuyinywa nkumva irimo gatoya nta kibazo. Iyi nayo mwibuka ko twayikoresheje betarave tugashyiramo radish, tugashyiramo ndetse tugashyiramo pome, tugashyiramo indimu ndetse na betarave. Ibyo twakoresheje ibintu byacu bose. Wakoze guhitamo gukurikirana YouTube channel yacu. Ushobora kujya kudukurikirana ukanda subscribe ugakomeza gukurikirana ibiganiro bizajya bikwigisha guteka, ugasiga igitekerezo cyangwa comment ku byo yabashije kubona. Niba wabikunze kora like. YouTube channel yacu ndakunze ko yitwa Teka Varite de Joro. Urakoze cyane. Guteka ni ubuzima, ipanu ni ubuzima, ndetse kurya neza ni ubuzima. Turi ibyo turya. Kaniyongeze numve.